Kanigendera ariko byumvikaneho neza. Ariko usura ibintu bigenda bitanareba, ariko wari urimo kujyaga neza. Njyewe nabyutse nshaka umukozi. Naraye mbirose, ndabitekereza, mbibyukiramo. Niyo mpamvu nahise mbyuka njya kureba umukozi. Nanjye ni umukozi nashakaga, umukozi mwiza rwose ufite imbaraga, uzajya utindurira inka rwose zakazigirira isuku. Urumva, reka nkubwire, umukozi ufite imbaraga, mwiza, w'imico myiza, niwo wanjye nkunda kujya kujyana. Nanjye n'uwanjye mwana, tujya kumushaka mwana. Ariko se ubyemeye n'uwanjye? Hoya, n'uwanjye. Kanigendera ariko. Byumvikaneho neza. Garuka hano reka naribe nyine, wowe ufite ibigango n'uwawe, ariko nyine ubwo ngubwo nihagira ikindi nyine bugendeho, ubwo nanjye ndahita mutwara, ntaribi ubwo turushanwa ku ifaranga. Oya, ni umukozi urimo ni uwanjye, ufite ibibaraga ni uwanjye, n'ingufu ni uwanjye. Ntaribi, reka tugende tugende. We, ninde wapfuye ni? Niba abakozi none se ndashaka kujya gukoresha mu rugo rero, ukanindurira inka iki, kandi ndabona ufite ingufu. Urancanganya. Ndetse wakubwiye ko ndi umukozi? None uhagaze aho ngaho hamara iki nimba Mbega utari amatwi umukozi? kugira ngo nume satani. Wenda ndi no kuganira n'umugenzi wanjye. Ndetse tugendera. Reka, ntabwo byose nawe. Reka mbwire satani. Reka. None se nimba utari hano kandi ubwo kanigendere. Umva, ugarutse hano. Nimba utari umukozi se urangarura, ungarura iki? Ubundi se uratanga angahe? Ewa, ni 10 wowe. 10 se yamara iki? 10 ni amafaranga. Hata wowe urambona. Za big boss. Ndakubona neza. Si Ndetse satani. nk'umuntu bose nyine Yari mbona neza. imbere Tugende y'Imana. desi. 50,000 icyo kuza turagenda. Reka mbwire. Ngenda kubwiye ngo. Weho kankubwire. Reka mbwire nuze we. Njyewe ndaguha 10 nimba ubishaka tugende. 10 nawe nakwenda ashaka. Rata wowe ntabwo 10 uri bunyemere. Subira ku mukozi wawe. Ahubwo sinakubwiye, umva, sinakubwiye yuko umukozi urimo ni ari ngira ubutware, umukozi ufite mwiza, ufite ingufu. Oya, mu bakozi twese twari twavuganye n'ubwo twari twangije kuvugana neza, twabyumvikanyeho. Ntabwo rero ushaka kuntwara uwanjye ngo tubyemeranyeho. Noneho reka tubabaze none. Rata, muri njye n'uyu mubosi, uwo muremera n'uwo? Yampaye Nta n'umwe twemera, mwese turababona. Ariko ibiri. Ah, akagabo. Tureke ikiganiro. Tunagihura wanteye imitego, untera umwaku. Njye ntabwo ndi bubyemere. Menye ako kantu ni kabi. Gafite uburebure wagira ngo ni metero baciyemo kabiri. None. Nawe ufite uburebure, niyo mpamvu bakwanze. Ubundi urabona utatsunga. Ariko se mureke mbibare, ubundi ko numva amagambo yakurenze, nicyo cyatuma utabona n'umukozi, nicyo gituma udafite n'amafaranga. Tureke Rwa ikiganiro. rukozi narwo. Nawe nimba ushaka akazi, ngwino tugende. Ntabwo ndi umukozi wawe sha, genda ajya gushakira ahandi. Rata, ntabwo akazi wakemera. Iyo nabivuyemo none. Satani. Reka niyo niganire na mugenzi Yari igiki imbere y'Imana? Maze sigarana n'abakozi bawe kanigendere. Genda n'ubundi. Ubundi ko uriya washakaga abakozi kagiye, ubundi nkaba nashakaga babiri. Turashize. Ntabwo 1000 twagenda, nawe 1000. Twakemera, igendere. Uramenye ako kantu ni kabi. Kandi namwe ntabwo mujya mwumva rwose. Kasha 1000 ntacyo yawe. Ubona amafaranga yo gusa. Ni akazi kawe. Genda nawe ugendere. 1000 ni makeya cyane. Ariko shaka ndumva rwose uruhanye. Wapi, ntabwo ari ukuruhanya, ni impamvu uratanga makeya. Ariko ibiri. Sekisa tugende. Twagendara wahasha. Ubwo baragiye, ntari bisha ntibagenda runaka, ni nayo wangiye umwaku twahuye tugongana. Sha, yangiye umwaku pe. Kirangonga ariko buriya nta Kubanye na yemwe. Njyewe nagusize njyewe.